Nitwa Gahunda Dan, nkaba nturuka i Ndera, nkaba nje muri Mr Rwanda 2022. Dani yasoje umwaka ushize, yize ibijyanye na MEC, imibare, economy na geography. Dani afite ababyeyi bombi, bose baracyabana. Nta yindi mpamvu atari uguteza imbere igihugu. Mr Rwanda ni platform nziza ije kuzamura umwana w'umuhungu kugira ngo nawe ahaguruke ateze imbere igihugu. Urumva twasozaga rimwe na rimwe ugasanga turi aho ntacyo ufite cyo gukora, gusa nabyita kwangara, ariko ubu tubonye ahantu twazaza tujya tugafatirwa hamwe kugira ngo duteze imbere igihugu. Murakoze. Babyakiriye neza cyane cyane, baranshyigikiye, yaba ari abo tuvukana bose, tuvuka turi abana icyenda, bose baranshyigikiye, ababyeyi banjye baranshyigikiye, inshuti zanjye ziranshyigikiye. Navuga ko cyane ari nabo bampaye encouragement yo kuzamo, kuko njye bijya kugera nacitse intege, ariko bo baransunika mpaka, nibyo byatumye nzamo cyane. Murakoze. Yiteguye neza cyane. Icya mbere ni irushanwa, ni uguhatana, habamo gutsinda no gutsindwa, ariko niteguye gutsinda. Mu by'ukuri niteguye gutsinda, niteguye n'ibizavamo byose, ariko ahanini byiteguye neza cyane. Nta kindi kitari ukunshyigikira nkagera kure, cyane cyane kubw'umushinga wanjye mfite nshaka guteza imbere. Nibanshyigikira nibwo uzajya mu bikorwa. Bitavuze ko n'ubundi ntamubaye ntawukora, ariko naba mbonye amahirwe manini cyane, cyangwa se amahirwe noneho ahagije yo gushyira hanze umushinga wanjye, aho ari ugufasha abana bagiye bava mu mashuri, ibyo twakwita school dropouts, kikiri ikibazo cyugarije igihugu ndetse n'isi. Murakoze.